Ugize ngo iki? Dore umugisha w'ubusambo we. Byareze ma, byareze. Ko byeze, yaba ariko n'amafaranga abonekaga. Oya, kamubwiye. Cyangwa nzaku ubone ko wakiri igisimu wiyitiranya n'isake. Kandi bararinda badufata turi muri ibyo ngibyo. Ngo tujye guhera hariya haruguru. Aha niho heza. Oya, wisoroma izo. Izi ngizi urabona atari byo Ntabwo byakoze. zimeze neza, man. Ubundi ibi ngibi atari byo byakoze. Tujye guhera hariya haruguru. Ariko urabizi, mbanze ncome ngiye nikure ubwo. Uvuze ngo iki? Aha ba bajingo wababonye? Reba uburyo bari kugenda nk'abagiye gusarura iwabo. Sha, aba ndabafata Imana. Sha, Abanyarwanda barabivuze ngo umutsima w'imbwa Imana irari waritse. Aba ndabafata pe, aya nayariye, ngibiriya byaje ndabifata. Mwana, uzi n'ikindi? Turafashwa. Si wowe wabiteye, wangunze. Reba hariya, reba hariya. Twize karate, Imana. Wowe njye kugutera igipfunsi, we arahita abibona. Namara kubibona atabona ko turenze, ntabwo ari butwegere. Maratureba, maratureba, Ubundi twakubita, nyereka aho kantu kamwe. Ubu njyewe uzi karate nzi kera Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Impamvu nanze kwikukubita nuko nanze kukubita hano hagati mukagira ngo uruhu rw'ihene ishaje cyangwa se ifite amezi. Muri make, ariko ubundi nkwereke, ubu wabonye ituza mfite mwa nakubitaho. Umva nkubwiye, uzi uriya musore uburyo ari ibonye? Ugize ngo iki? Uzi ko afite amabuno nk'ay'umugore? Amabuno mwana, amabuno, amabuno, ushoboye kumubona kuri ari amabuno, nta n'ikintu kiba kirebereyemo, nta n'ingufu. Ugize ngo iki? Man, njyewe nifitiye ubwoba. Ufite ubwoba, ariko nese ko nta kindi twe duhagarariye rya jana urize kuriteranya ku ryanjye, ashoboye kuba ashaka ruswa tukamwihora tukigenda. Njye ntabwo. Bumvira. Made beats on the beats. Ndabafashe, ndabafashe muhaka. Dufashe se dukoze gafatana amatako? Ubundi uwo muginga, ndababwiza ukuri, COVID yarabasize ariko njye simbasiga. Mwese Muze hano mwese, ubundi mwabisambo mwanibisa, ubundi mwebwe ninde wabaza? Ahangaha se ko twari turimo turigendera, tukavuga ati uriya mujyi wacu reka tubanze tunamusuhuze. Mutembera aha ni mu mujyi? Hmm? Aha ni mu mujyi. Abanyarwanda baragowe. Mbere na mbere kambanze mbarekure, ariko wagize urigasa natamurigata, njye nta mikino, ubundi muranzi. Ahubwo se kutanadusuhuje? Basuhuza mwe kure, naraje mwe ngo ndabasuhuza, mwagaze suhuzanya bene bose arabanshinze. Uyu munsi ngomba kubafata, ubu nariye mwebwe ubu. Ese uradufata? Mwe mwabuginga mwe. Neza twakoze. Ndabajyana. Twakoze iki? Ndabajyana ku izina ry'Imana njye None se ntabwo twakoze iki? Turarengana, man. Iyi mitungo mwari muriho ni iya baso, ni iyanyu, bimeze bite? Ningi wavugaga? Ni iyi. Aho mwana nanjye rata nkabimenya. Uyu musaza yakoze umushinga, nturi kuyibona mwana? None se umushinga ni uwanyu cyangwa ni uwa so? Ni uwuriya musaza. Umusaza ni so. Wapi nyine, nayo ndimo ndavuga ngo njye nzaze hano marebe azaduhe n'akazi tunayasarure, siko bimeze. Ahubwo se mwana, kankwereke, sibyo? Icyo se ngiye nkwita burankangisha ubu buceri ku 80,000 bambetingiye, we wamukatasi, ahubwo najugunya njyewe mwayarenze urwo wamukinga. Umva se. Mwana, zana n'irindi jana turimuye, uyu nguyu yanakwica. Nkamenya mfite 50 pe. Ibyana ubundi ibi byana abaginga mwe murumva, muze hano mwakatasi mwe mutancika mwabaginga, niko icyaha muracyemera cyane murimo murizi, ntacyo mwemera. Uyu muginga ariko kandi nyagasani nashakaga gusa mupome hasi bumva. Mwe murajya he? Mwawe muje kwiba cyangwa mwakinaga? Mwakire mwaginga mwe munahambiranye, nta n'umujura uvuga. Sha, bosi yaje. Sha, uyu munsi ndajya ku izina yababa we, ubugari bw'i Kigali ndaburya we. Ugize ngo Namaze iminsi mburya nta sosi. Umusa, umusa wa. Ndaburya pe. None se umusa? Rwose nabafasha, ubu ngiye guhamagara bosi size tuvugana. Umusa, watubabariye. Bababarira hano ni njye ndi Imana. Kandi njye Kandi intumwa Imana yohereje. Kandi njye mfite mushiki wanjye mubera. Nta kintu mubonamo mwe. Yeranye, mushiki wawe uzajya muri munsi njye ntabwo. Izina ry'Imana, mfite mushiki wanjye tumuberanye. Uwo ni uwawe, nanjye mfite uwanjye, ibyo ntibindeba. Urumva? Muri karitsiye bazi ko turi. Ugize ngo Ubuniga bw'iki se? Ubwo bwa bukobwa mutereta butaraza ngo basange muhambiranyije imyenda, mwakatasi. Basi tubabariye nibaza. Oya, nta bindi, kamamagare bose mwanyangisha ku biceri 200 ku 80,000 banshyiriyeho umwenda bajyana pe. Kongereye Kamamagare irindi 100. boss. Nayo nyine nje ndahamagara boss, kamamagare boss. Si ubu koko watubabariye? Bababarira n'Imana yabashyize ku isi, niyo bababariye ngo ibarinde inzara. Ngenda bababara, ngenda iso. Noneho wa musaza warabamugaza we, nta n'imuwajya agira. Ese waretse kuduteza abantu bakakubikuyeho gato? We kubateza hano ntari neza ko n'ubundi njye nabariwe, nta kibazo rwose. Mwambare neza mwabajura mwe. Nawe twari tuzi imana. Impande murimo kwita abajura? Ese ubwo wicaye hano uri mu nama? Wapi, si byeze ko turimo kwigana n'uyu mujyi wacu. Ganira nanjye, ngenda ganira nawe wa mujura we. Se mani, nanjye ugize kunyiba urancika, ariko papa yagufata ubu ngubu n'umuzimu wawe ntabwo uriya wo muri baniya yahita kwica, nta mikino. Karaveri ukuntu ari sogoko. Sogokuru wawe se ukajya kumwiba iyo umusoboza? Ntabwo, ariko njye njya niba. Ntabwo ujya wiba se wajya ujya kubisubiza. Iki cyo wagira ngo mana wajya cyazengereje amaduka y'i Kigali. Ntabwo se ngenda. Ubanza cyari ariko iki ngiki. Njye ntabwo njya ni ubuse. Iki gisore Amafaranga kirabeshya, mfite man. mwebwe murayanga. Ntabwo abafashe yamuhaguruke mu gihe. Akagenda nako k'amaso wagira ngo kazi. Mbese umuzigo wadufatanye uri he? Uri hese wu? Umuzigo? Ii. Umuzigo nguyu. Nese uyu nguyu ko uri mu murima? Mu murima wawe? Wa sogokuru. Sogokuru wawe ni iki? Umuntu muzima aza kwiba sogokuru? Ariko mani bimurenganya, uyu mwana se yariba nyogokuru wakiba, twese kaka wakiba, kaka we si umwuga mani ni ugukujije, nawe avuga ko ari umwuga wawe. Umva ji, nkuha ubufasha se bwo guhamagara cya kivembe mani. Ye, waba ungiriye neza. Nihamagare shaka nzanye guhamagarira. Si Nta kibazo rwose, mpamagara ubu ngiye kurya rwose. Fone yanjye se ko yazimye mani? Ntawe ujya wumva bya bibazo by'abanyakigali bidashinga. Ubwo si nkaho uraza umbwira iby'amafone, amafone, njye nshinzwe fone wa mukatasi. Ngaho wivuga byinshi, kaze mu guhamagara. Ugize ngo Mani ndari kwanga kuyifata. Mwafata ibisambo. Reka nze reka. Mama muzehe Claudiane. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Nta amafaranga ufite? Humura, amafaranga arahari. None se ibisambo bitatu, umwe ni umwaka miliyoni, undi ukamwaka 200, si ibyo se? Tukanywa inzoga z'abagabo ariko. Muzehe mukomere, komera komera. Ibi ni bya bisambo. Dore naba rwose, naba wari warabuze. Umva, aba nibo banjengeje, mwenda bazi, mwenda bazi. Dore n'iki ngiki. Dore uko kireba. Ah, umva nkubwire, se wandi wigeze kudusanga nakaza akagusura, iki cyo cyari cyagiye kukwiba. Dore iki ngiki gifite umutwe nk'uw'inzige. Iki cyo wagira ngo ni igihunyira. Umva. Mwambe siyemwe. Njye nzabishire. Bamanire. Umva. Mwabakinga mwe. Reka urunkoni.